이라는 게 나왜 이리 저런 어떠구예 이라비 소바누라 도세 나좀 있어요. 과시 듣고 있어 그거. 그 니자 이렇게 전화 꼽기 집집 고타서 그 버지고 미치는 친구 나 탐고 토모란 전화 미치는 집. 집 거고스. 오케이. 나 마호로 님 집집 갑죠. 사바노 마자니 버리 해. 오스 버리 하노 한즈. 버리 하라 한즈. 버리 한즈. 버기레 바자노 파 버기죠. 닌지레 샤. 무테부 오케이. 방 우카 무라카자 네즈. 무라키상기 와추. 무라가시카 네즈. 무라카하지라 네자. 닌지레 닌지레. 무제니 와추 우라카하지라 마호. 테부카 샤 우라노 트리부 구테기. 와지 위부타 우라키상가 샤. 아 마이 마 무혼데 므네 수산. 쿠샤. 워리 치르과이. 쿠베라. 원에 셈베레 쿠사 토 콤비카니 코타 고마 쿠렌자 바노 방가. 콤비카니 코나 고마 쿠렌자 바노 바타. 바타 투바렌가 와 미템 모나 조체 무 지팡. 칸다 헤라 쿠리고. 쳔 므네 코 트리 무 코비드 웨. 코 나 쿠누 트와 콤비카나 나 바노 와 바가 무 쿠누 베레 트와 트와 비움비카니. 우카리카 쿠린 둔세 비임베레 야 바가 봉 하방가. 우린두 민두리 지삼 임베레 야. 누분디 와 마세 코바초. 쿠사나 바노 바렌자 쿠무 바레 트 콤비카니 우 바로 부삼 보 브렌제. 창가 샴바 투무레 바소레 무 지팡 쿠찬지. 소카 샴소. 아리코 스 므하나 와 와지에 움비카나 코. 우와 저거 들리는 남은 우간 왔상과 저 놓고 보이자니스고 보가마가 마나 양지고 우스코리 다템 고쿠미세 미라무리 아바샤 제바나고 운다 바노 바포가 바타하우 샤바니 아바리뇨 코부코나 카사노 무노나 와나 콘지라 하나 모호모 야마리 비여 비누 부코세 나 아가바리 싸우 오롬파 제냐 와 쿠비누 모사 타리 싸우 콴자 무노 쿠니 자바 와디 바타 투소크 파포 웨 쿠니에 무소카 스니 무소카 웨 무소카 아니 마레 남게 바 시간이 무코메스 미한고 이부코 브간 무가 완제 투자 우코라노 무코 암소이 umfasha ninde mugabo giye kurongora wa mugore ninge okay injura fafa uzurongora ibyurongora fafa ari abandi mwese muguma ngo muguma ari bwo ninjira ni hanze nago ruvukuntu umukobwa nyagiye gukora uko ngende hanze igipango sha nawo se ngiye umukuru w'umuryango ni ikibazo kabisa okay ngaho no nguye wa mugabo giye kurongora uwinda muzanya ariko rero mbabwira ikindi kintu nubundi wa mubare wanje ugomba kuba winjiye mahanga nago ugomba kurenga agomba kugira undi muntu umusimbura agarahangaho ugo harasoka we yasoka pa I'm going to go to the house. Ambira ko byose azaka bidukorera mu bukwe imihango yose kabiri cyarimo ari uwo buri washize ara hanze ukabyara hanyuma njye kutigeze umbwira ko sare njye kugutiza uri burangize uyihindura urusengero ariko si urusengero rwose toza shara pastor bikigenda bazo warakeka ko yaza kubasezeranya kaza kibagirwa kakanya keza kawo ko kuvuga ngo utange cya 10 n'amaturo agaseke hafa aho ngaho kandi gushoko kuyoberwa ahantu abadiakoni baturutse kajya kumva kumva ngo ni maturishe kandi nanjye ubwanjye bari kuza kuyamereza pastor wanjye rero ndamwizeye ibyo ntabye ari buze gukora icyamuzanya ha nuko udusezeranya gusa ubundi akahita yigendera bakareka mfe kubyemera naho se bari abantu bandi basigaye hanze baturaza kubyumvikana aho gute nabo nukureye uko bakinjira rwose kuko abasigaye hanze ni se w'umukobwa ndetse na pasteli nazanye ibyo ntako bindebe hano hari injira abantu bataru bonyine twumvikanye gusa none se tutabeshye koko abantu batanu wabagabanya gute kandi ari imiryango ibiri nagerageje kubagabanya banga kugabanyika nawe ugerageza uri ako nakabaze koroshye toto sana wa mbere arabari umugabo wa kamera n'umugore abasi babaye babiri uwa gatatu MC uwa kane pastor uwa gatanu ubwo ni umubyeyi umwe mu bageni naho ubwo umubyeyi wundi mugeni ubwo biragenda gute wowe undataho ubwo azaburebera kuri CD nawe kandi na kamera mana taraza asi kigwe n'usoje ngo ngembe kinzene urya ngo police se kunambikana ngo narenze kumabwiriza ya covid wowe undatahe ubwo azaburebera kuri CD nk'abandi bose ku nundi wa yarenzo wamaze kutwakira wanyu turi benshi kandi tutanipimishije kusundi batashye bakazaba barongorana covid yararangiye ngo bakazagira bate kazaba barongorana si kinyarwanda mvuze se cyangwa ni rari bafitanye ako ubisira rari bafitanye ra rwose wa mugabo nundi wamfashije byinshi mfasha n'irya none nundi tubikora vuba nundi hanyuma tujye twitahira kirika si ibyo ko okay kugira ngo byemerwe rero urabanza gukora ibi bintu bikurikira ni bihe rero icyambere imihango yanyu yuko yose igomba kuba mu gihe kitarenze isaha imwe ko bitapfa gukunda se eh kidakunda se ni iki nokorongorana mu isaha imwe se sinavugaga nuko mu isaha imwe tutaba tutaba murongoranye nyine nkuko nari maze kubivuga yego ko mwami Yesu ako Yesu yagorwa ubuse ni ukurongoyera ntagiye mutuza ko tubazi bakwanyumvisha ko atari ibyo nashaka kuvuga icyo ushaka kuvuga ni iki he nuko mu isaha imwe tutaba tubasezeranyije ngo babone kuzemo nubukwe ntabwo bikunda rata pastor ko se pastor wundi wari he so musohoye hanze se mu musa ni fwa kuva musanye ino byiki giye na mushaka gutinza ibintu mu mujyara hirya mujyara byo kandi mushyiramo na metero
Pastor, unago barabantu wabarongoranisha mu isaha imwe. Ake mvugo ni nyandagazi. Ano mvuga kubangana futura tiku tiku kubikana ko pe alampe no n'ibyo bitari nyandagazi. Aha. Ntabwo bikunda rata Pastor. Ntacyo nabigerageza nkareba ko bikunda. Tuma bikunda kuko nimba wumva koko bitakunda. Murafaha mugende. Oke nacyo bikora. Sawa ndabikora. Si ibyo gusa kuko nari ni cyakabiri. Ni kihe rero? Kugira ngo abanga babinjiye hanga rero bahagome. Birasaba ko ku mafaranga wamaye ubushize. Wongera ibihumbi 10 bitagenze gutyo. Murasoho Canada. Ariko bareke baguma hanga ikindi kandi uko bwanyu ndaba murimo kugira ngo mutaza kurenza isaha nabahaye sawa nakibazo kandi ni musakuze mutaza kumfungisha sawa turabyumva sawa ngaho ni mutangire no pastor wakegera imbere warangiza ukagiza ikiciro cyacu imana y'imihango turimo yubukwe senge mana ndagushima kae ambere nyari umvira bibwira vugaga none uwanjye ahirutse urusengero cyo gi pastor cyaje gushakira umubyizi wanjye ndagushima ko ngiye gutuma nitwa umuntu ukomeye umuvuga butumwa kandi utangira ikirori nk'iki bigi gikomeye ndahamagara imana ngize muri ubu buko ndetse n'abamarayika abadayimoni bararebera inyuma y'igipango ubu buko ndabwishimiye ariko umbabari umwe n'umwuka wo kugira ngo bya biryo nibihagera tugire icyo twita kuri ntabwo wasengera abantu tabi cyangwa ukeka ko imana ikunda abantu bayisakuriza senga gakewe ntacyo reka nsenga kizina ry'imana data na mwana na roho yebaba we mana urongi urantangaje ariko uyu mugabo turi kumwe na umundi nde kuko ndabona uyu munsi ari gutuma akazi katagenda neza ku izina ry'imana data ndasengera buno bukwe kugira ngo bwongere bubu bukwe nyabukwe buze busumba ubwi Canada ubwi kana bwakuza amateka buzwi ni Roma uyu munsi amen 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 mujye mumenya ko mana amasaha dufite ari make mukombeze ibindi Asepati kuna kwishira ko warite kutuvangira koko mbavangira iki reba nk'ukuntu mungana anga mutigeze munibwiriza ngo muzane n'umuntu ubacungira umutekano ibaze nk'ubu ngo bashinzwe umutekano badutunguye bagata batungukare reba tujyana twese eh kandi mwibuke ko musigaranye iminota 50 waje kurukona nabandi baracyaze to urasunduje urawe murambi 5000 bya wenyine tutiriwe tunaburana Musikaranye iminota senkane gusa. Kose n'umundi wamugani ko tugeze tuzana n'umuntu ucunga umutekano turabigenza gute? Ibyo byanciye wo nange sinabyibutse tubigenje gute rero? Ibyo biroroshye n'ubundi urugo n'urwanje murongera wa bitanu. Nawo nkubacungire. Ariko pati ibyawe nawe byose ni amafaranga. Ariko ibyanyu namwe n'ukwica amategeko. Aho turayaguha nawe ugenda ubucunga. Utaza kunyinisha ushaka kunyambura we. Nahita ngo pfuna. Sawa ngareka dutangira akazi ka tuzanye. MC, tangira akazi ka hakirika. Arakoze umukuru w'umuryango kumi jambo nagira ngo nsabe umusaza ku ruhande rw'umuhungu yakira umusaza mugenzi we ku ruhande rw'umukobwa ubundi tubone gutarama ujyumvira ibintu mutangiye ibi bisaza se birakirana kangahe ntabwo bisanzwe biziranye ako mwakoze imihango iri ngombwa ibi bisaza bisanzwe bisindana birakirana hano mu rugo iwanjye ngo bimare iki mukora imihango iri ngombwa ibindi mubireke sawa ka tubikore mubikore nyine hariyo yashinzwe iki muri urugo rero umwanya ugezweho ni uwo gusaba pasiteri akigira imbere agasezeranya abageni bacu ubundi birori bigakomeza pasiteri turakwakiriye okay abageni ku mpande zombi mwegera imbere muhagarara kigeni egera hino okay mbere yuko dukora byatuzanye reka mbanze mbigishe gato ariko nabyo ni bituma urugo rukomera nkuko mwafashe icyemezo yaba ku ruhande rw'umugabo ndetse n'urw'umugore kubana ni ingenzi n'Imana yabihaye umugisha ariko ibyo byose bisaba intambwe ikomeye n'amasezerano akomeye kubahana iyo ni ingingo ya mbere gukundana ni ingingo ya kabiri ndetse no gushyigikirana ingingo ya gatatu iya nyuma ni ukubaha Imana sibyo mugeni ubwo rero niba ibyo byumvikanye nahita nangira nkababaza ese Jizo uremera kubera umugabo arine ndabyemeye nawe arine uremera kubera Jizo umugore ndabyemeye nimba ibyo mubyemeje ko mugomba kubana amahoro ndabasezeranya ku mbaraga n'Imana n'umuriro
ubu uhindutse umugabo nuri yaguhindukiye umugore wawe. Ukobwa wanjye arashinjwa. Ayi! Ni ku arisen. Niba utagira ubwoba, nta nubwo ugira ubwoba bwo kufungisha abantu batekereza neza. Asubureba nk'umuntu umubwisa urabona ko ari umusaza. Yesu! Umva, urongera gukubita data ukwe gutyo. Ibiza kukuboraza kubyirengera. Tuza dusoze ibyatuzanye ugabanye imishinya yawe. Umva, nawe tusubira ara kuri gate. Viti viti genial amaranga mutima unera umubawitishimo nyusuza utuma mbona ko udahari ubuzima bwangora ako nagorwa koko iyo wanjye hagiye kubera konseri none ibyo ni ibindi bihumbi bitanu muri buze kumpa sawara ta pasta komeza imihango yawe. Okay, mbo. Noneho twikurura umugeni wawe tumurebe. Twikurura ibyo twikurura cyane musanzwe muziranye. Jesus is God. Ibi ntabwo nzi ko ufite umugore w'umushinwa. Sorry, sorry. Yang mbibutse ko musigaje minota 33 gusa. Ngaho ngira utunganye umugore wawe. How did you like a queen baby? Amata yabashitse lady. Urukuno nzaruguha rukurenge. Kukurwanje nanenge. Sini lenga numva bla bla. Oh let me love you. Ngira umutwikurure. God Joseph forever. Nateguye birarangira gaho rero musome muri kwitinza muri kwitinza ni musomana ariko ay musomane ese tubwe ko rugambere musomanye ajya ku ruhande nkore kukuntu abandi basomana wondo urabanza kamu kamushinga umutwe gutyo wondo kamureba Ase kujya kunsomera umugore. Ntabwo ngiye kumusoma mwandi kukore kukuntu wasoma umuntu wihuse kandi mumenye ko musigaje minota 10. Umugore wase katari mwiza. Oka reka nkwereke nkunda ahubwo twari kora. Reba none aho nguye ngungu. Sibyo? Wundi rebere nko kuri uyu nguko kuntu abandi basomana. Bya ni numva biryo cyo. Nateguye niaranje ukira sinjashwa wewe tu gusa wewe dore ni nk'ibi ngibina babwiraga rero ngo nibyo bibi bitusira ara kuri gate wewe nibyo twakuzenyemo MC komeza akazi kawe nawe aha rero gutugeze mu mwanya mwiza wo kwizimanira tukaba dusaba ko abasaza bo mu mijyango yego ndanje wibirebe yego ahunda ndanje wibirebe mu mugumya nganje kuri ko mu gikoro bimeze iriya njashwe twaje kwa kurugo amahe ngamuco Mucho ntagura abana ntago ndabagana wanje guteka ibindi bintu bikomeye ubuse ko misigaje minota 10 hanga izi bushote zirazabonetse yene nagitindira yitishye ku kandi bushote na ku kandi zikaita zishye oke none ngiye rero unyekereza no mabiyi amaki amabiyi abana se ntubyaze akareka mabiyi na ya mucoma reka oya oya Jesus is not nacho gira vafa bare sawa sawa biswa mama we gira vafa sawa sawa ubuse sinabibabwiye ngo umukobwa acu azarungwa yari byari kamba mutujeho gatoya rero ngiye mvara mu gikoni nsanze mucoma bitaraca mari karamwe ngi minota 10 rero yiciyemo nyine tu gasubira kuri gate rero sab ye kujya we kuburu sinu mutse kujya kuburiye rero ngo mwatuzanye indiri gukomanga agira ngo mbibutse ko COVID-19 ira hangaha tuje kwihata ikiboko sha mwapo polisi we Hano ni muri Action Driving and Language School. Kwigisha neza indimi kandi mu gihe gito cyane. Arizo, English, French, Swahili, Chinese, hamwe n'izindi zitandukanye. Ubona professeur mu gihe cy'ibyumweru bibiri byonyine permis mu kwezi kumwe. Byombi nta muntu utsindwa. Ushobora kubona certificates mu gihe gito cyane, harimo TOEFL, IELTS, DEF, TEF, n'izindi nyinshi zitandukanye. Ushobora kumenya gukoresha mudasobwa mu gihe gito cyane. Ikaze muri Action Driving and Language School.